Reka nkubwire wa mugore we, iyo miteto njyewe nayikumaramo, uri kumva neza? Uzi kubona ufite umufiyanse akaza agasanga ufite umwana mungana? Eh? Ariko umugabo mwiza, ni iki koko ntagukoreye ngo wishime? Nicyo ushaka ko umukorera kugira ngo wishime koko? Urabona kuko ndi bufate se nkamujyana muri ruriya rugo, agatangira kurerwa n'uriya mugore mukase asize nyina ahangaha? Ariko umwana ni uwawe. Kubera ukuntu ngiye ngukunda, ntatinyuka no kuguca inyuma. Ntabwo nananirwa kugenda nanjye ngo njye gushaka abana hanze ku bandi bagabo. Nta nubwo nigeze mbirota no mu nzozi. Wagira ngo ubifitemo inyungu. Erega inyungu zawe nizo zanjye. Sinzi rero nimba nzajyayo cyangwa ntazajyayo. Diporome z'umukobwa ni izi ebyiri, uri kumva? Ni amashuri, iyindi ni umugabo. Ngiye kugushakira umugabo none rero uzaza. Uriya mugore wa so atigeze amubyarira, ni we wenyine umwana afite, n'uwo yatahanye. Bivuge ko nta murumuna wanjye mfite? Nawe. Naho undi we n'uriya mwana wawe muraba kuniga imitsi gusa, nta kintu mumaze muri uru rugo. Uyu ni warise? Niwe rise nyine. Uyu niwe mwana wanjye na Bosco. Madamu rero, murebe, wirebe, witegereze, umurebe neza. Umuheto, nta n'isoni! Dore ukuntu terura, terura biriya vuba, terura ukuntu kameze. None se nkoze iki? Reba ibindi biki ukoze. Alice, kubera icyo urimo kumbeshyera? Kubeshyera wari wawe se nyine intangiriro. Murikiye murakimbaje wowe na nyoko mitungo ya data, nta n'isoni. Ubwo bumuga bw'ubwiza, iyo wumva ubufite, urumva umeze gute? Ndakwiye nyubwo urashaka kubyara undi mwana, niko Imana nyine yandemye. Uraseka.